Mwihute Ejo mugaruke. Naza gukorera abantu uzabibona. Mwirukanke mugaruke, simwirukanke. Rero duheruka bagwa iri kurutera narira gahari Bishaka gani? Aba bakozi nabo bari ku rutsiro igihe bahereye rero mu gitondo bari gukora bakageza saa 9, iToyota imwe niyo bariho. Kera twabijanaga mu gipiringi, ariko ya baranga amafaranga abo nta ntabwo mfite, kandi ubu rwaba kwisa no kuba gafite bagaruka baripakira urwo kazi ko rwaba kwisa ngo uje kabigirira abantu twambukana 45 ntari. Nta n'uhari none. Eh? Nta n'uhari. Mbona ntawe uhari, umuntu aba ageze ku kazi cyangwa ngo bamuhe amafaranga. Nanga yagiye kunywera umusoro. Arya ataba yafite ngo bagiye mu kuguza cyangwa usibye buri sawa ngo yagiye. Nanga ajya kuguza amafaranga kuko Yagiye kuguza amafaranga n'abagabo, ntabwo amafaranga yapfa kubona. Ngo ushyiremo ntayo mbere. Yuko yarahuye gusa. Iko shawe ugize umufoto zifungu. Ndarundi muvu wabo. Unoze rurangiza ryari? Washyiramo wowe. Nangiye kukibishiraho aho. Dore rampasura mugabo atinze guha umuntu amafaranga. Aho kuranzira. Uzi gukora ukavana mu gitondo kugeza saa 9 atazana amafaranga. No kuzamura ibitaka bitangiye kwa. Gusa we isereri yabo. Ngo ndi kubona umuntu ukagira ngo ni ibendera. Rero ko twatujumba twa nijoro tutatu. Nanga nawe watubonye irakira. Dukora twimanukira. Yamotora. Yamuga uzana amafaranga. Amafaranga umuntu. Aha, umuhungu we ndagenda kunkubita hasi. Badere korera abakire. Akahambirwa. Ayiseze Ndamwikorera bukwiye. Ayiseze kunywa umusururu. Ewe wi. Nari mvuye. Ntabwo bibaho. Ntabwo byashoboka akagongo. Mu gitondo kwikora kugeza saa ngahe? Ari gukaka mwana. Reba hariya twamanjije mbere kubiteho hano tuzanye. Aha, wa muhungu we. Waje gushakira kwa Gataragara kayo baje kunywera umusururu. Bagiye kunywa umusururu naza duha amafaranga rero. Baje kunywera kwa Rwabo. Niyanga je n'ibifu ndahita mbyarura. Uje kumushaka. Kumureba. Nawe uradabanga jyana tugeze. Uje kumureba ibintu wakubona. Izi nzoga ndazirenga ryarira k'amasaha gamfashe ni sangahera kandebe ku gikweto. Eee, saa 5 kanzirenge vuba vuba. Izi nzoga ndazirenga ryari ngo nzarunywa n'umutima utuje, nzarunywa n'umutima ukeye. Uwiteka niwe uzi ukuntu navunitse, azaheruka mbabarira wenda zirenga. None ko nta bakiriye ko reka mwere mwaka. Aka karaba ubwo iki kirabasengiza. Ebaga data we rwabukwisi ko ndiko nuri kuzirengera nta mukozi wabonye. Nta mukozi. Komera cyane. Birakomeza. Uziranyitondesha aka kanya utangiye kunsaza. Uretse nkuzanire. Ndagutera inkunga. Uretse nkuzanire intebe. Ariko akaburiya wakicara ahora wahita ugasandagura. Ako. Undebere. Undebere. Arafata amakinyaga yawe. Madamu ndamubwira ngo iki? Ubundi kwanza kugira ubone ko nanjye ndi umusore. None birakureba. Muri ntawe wayirengeye ngo uteke uyisinda. Ibintu uri gukora urabona. Uramuyangahe? Hanyuma amafaranga. Njya mwere ubusa nje ni nk'imiyagano. Ntabwo nsaze ngo nguturitse kandi uri mu rwabo. Hano na hehe si hano kutahaza. Nakurundarunda. Aje kunywera ka Gataraga. Kaze nzana intebe. Nanga shaho uzinyaragamo twagiye. None ko byakubwiye ko byabagwiririye. Abakozi banje nibaza n'abahiki ko ndi kubona ndaga kwishyura bose. Mwareka kumena izi nzoga. Kumvikane ko barampa amafaranga. Tuvuye mu kazi ntabwo twaza turakora undi mugabo. None kuba mwamukoresha arabura kwishyura. Jerugara bankoreye. Iyo iri kugurishwa rwaseseka. Ari buri gihe urivumba wa mugabo we wa mugabo. Oya nje nizeye ko namuhereza. Uzurakuramo ingofero. Uricara ku meza k'abantu. Rugara ariko. Nicare hano. Wa mugabo uri mu biki? Rugara mutwishyura. Umuntu atari yabakubitira mwaka akabari ko mutazatuza. Kasi ni akabari watuza ikidomoro kimwe kamwe ni akabari. Ngiye bayitaga bavuga ngo yari nisangire waje barabwengesha. Bere iyi ni RCC mwa. Urazi ngo Twagira vuba. Ukuntu ugeze itayo amafaranga agabwende ki? Ntabwo amafaranga abahereza niba mwakoranye. Nta mafaranga. Ubundi mukorera ku mugabo ndakwikorera mu mugabo. Nta mafaranga. Ntabwo amafaranga utaryabona. Umugore yahashe ibirayi none nabuze amafaranga yo kugira ngo nzane. None ibi birayi mwandanye mukiriye wagira ngo urakura ubundi yuko ari nk'imbwa Ubundi yagamaze. Abagabo bambaga amafaranga. Abagore babanye bambaga amafaranga. Kunyokorera sinazaba. Mba mu maso. Mumwe mwishuri kandi mutahe. Mba bambaye igikoto cya Senkani. Ntabwo tundi rukora twifuje kubona amafaranga. Iyo dusanze yasinze. Bose yatubwiye icyo 12. Igifaranga mfitemo igifaranga cy'inkono ni icangaho mwebwe mwizubaga nangahe? 200 ariko. 200. Reka ngabagabanye rero mutahe. Muragenda si mutanyishuye? Oya kunyishura aho nitegeka. Muranyishura. Muranyishura. Nabakubita. Unyweye icupa rya Senkani. We unywereye. We mwumva amafaranga. Ibirayi. Telefone irakishura. Telefone irakishura. Telefone irakishura. Telefone. Abagabo. Ngena zimba zo. Telefone irakishura. Undebere. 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 Irakishura. Yawe. Kwitira amakoka hambere.